muraho nitwa Ellen Gould navukiye Gorham muri leta ya Maine hari ku itariki 26 z'ukwa 12 mu cyamagana 1827 ababyeyi banje ari bo Robert na Eunice bamaze imyaka myinshi batuye muri iyi leta mu myaka ibanza bahindutse abizera b'abanyamwete kandi bitanze muri itoro ry'abamethodiste nyamara imyumvire yabo itajegajega bari bafite kubyerekeye kugaruka kwa Kristo yateye uwo muryango kwitandukanya n'itoro ry'abamethodiste mu mwaka w'icyamagana 1843 igihe nari nkiri umwana muto ababyeyi banje bavuye Gorham bimukira ahitwa Portland ho muri leta ya Maine turaho Portland nibwo nagize impanuka yajyaga kunzanira ingaruka mbi mu mibereho yanje mu kiganiro isi ya Giprotestanti tubagezaho abagiye bagira uruhare mu matorero y'abaprotestanti tubarizwamo turi kuri Ellen Gould White benshi bakunze kwita Ellen G. White yatewe ibuye ari umwana w'umukobwa muto kuva ubwo ubuzima bwe bwaranzwe n'ubusembwa n'ubumuga kugeza apfuye ninde wamuteye ibuye bapfaga iki kugeza ubwo habayeho uku gukomereka kumeze gutya kuri uyu mukobwa ujya ukunda kwibaza ibibazo ku buzima bwa Ellen Gould White tega amatwi iki kiganiro cya Giprotestanti turebere hamwe ibyaranze ubuzima bwa Gould cyane cyane ubwo yarakira umukobwa muto uri kumwe na Jacques Lameke tuguhaye ikaze ubwo nari mfite imyaka 9 y'ubukuru ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye w'impanga ndetse n'undi munyeshuri twiganaga narimo nambukiranya ahantu hari inzira rusange yo mu mujyi wa Portland ubwo umukobwa wo mu kigero cy'imyaka 13 y'ubukuru wari warakajwe n'intonganya zimwe yari yagiranye n'abandi yaje adukurikiye yadukangishaga kudukubita ababyeyi bacu bari baratwigishije kutagira umuntu n'umwe duhangana nawe ahubwo ko igihe tubonye twajya mu kaga ko guhohoterwa cyangwa kugirirwa nabi tugomba guhita twihutira kujya imuhira ibi twari turi kubikora ku muvuduko wacu wose nyamara uwo mukobwa yadukurikiye yihuta cyane afite ibuye mu ntoki nahindukije umutwe ngira ngo ndebe aho yarageza nkurikiye maze igihe ngenje gutyo antera rya buye rinyikubita ku zuru nacitse intege cyane kubera iryo buye nikubita hasi maze ntakaza ubwenge igihe nari ingaruye ubwenge nisanze mu nzu umucuruzi abikamo ibicuruzwa bye imyenda yanjye yari yuzuyeho amaraso yashokaga ava mu zuru ryanjye agakomeza gutembagwa hasi umugenzi w'umugiraneza yiyemeje kuntwara mu igare rye angeze imuhira nyamara kuko ntari nzi ko nacitse intege namubwiye ko nahitamo kugenda n'amaguru aho kwandurisha amaraso igare rye abari baraho ntibamenye ko igikomere cyanjye cyari gikabije cyane maze banyemerera gukora ibyo nashakaga nyamara nyuma yo kugenda urugendo ruto cyane narushijeho gutentebuka kandi ndazongera wa muvandimwe wanjye n'umunyeshuri twiganaga baranteruye bangeze imuhira nta kintu nibukaga mu byabaye mu gihe runaka cyakurikiye iyo mpanuka mama yambwiye ko nta kintu nashoboraga kumenya ko nari ndyamye nk'uwataye ubwenge mu gihe kingana n'ibyumweru bitatu uretse mama ubwe nta wundi muntu washoboraga gutekereza ko nshobora gukira nyamara kubwa impamvu runaka yiyumvishaga ko nshobora kubaho igihe kimwe umuturanyi w'umugwaneza wakundaga kwita ku byanjye yatekereje ko negereje gupfa yifuje kungurira ikanzu yo guhambwamo ariko mama aravuga ati igihe ntikiragera kubera yuko hari ikintu cyamubwiye yuko ntari bupfe igihe nari nongeye kugarura ubwenge kuri ibyo byasaga naho nari maze igihe nsinziriye sinibukaga ibya yampanuka kandi sinibukaga impamvu z'uburwayi bwanjye nasabye ko bampa indorerwamo maze igihe nayirebagamo naguye mu kantu mbonye ukuntu mu maso hanjye hahindutse byasaga naho akantu kose ko mu maso hanjye kahindutse amagufwa y'izuru ryanjye yari yamenaguritse ari nabyo byari byaranteye guhindura isura sinashoboraga kwihanganira gutekereza ko nzakomeza kubana
ako kaga nagize mu gihe cy'ubuzima bwanjye bwose. Nabonaga nta kintu kizanshimisha mu kubaho kwanjye. Sinifuzaga gukomeza kubaho, nubwo nanone natinyaga gupfa kubera ko ntari mbyiteguye. Inshuti zadusuraga zandebanaga impuhwe, maze zikagira ababyeyi banjye inama yo kujya kurega se w'umwana wanyangije nk'uko babivugaga. Nyamara mama yari umunyamahoro, yavugaga ko niba ibyo byarajyaga kungarurira ubuzima, nkongera gusa n'uko ntari nsanzwe hari kuba habayeho inyungu. Nyamara kubera ko ibyo bitari gushoboka, icyari cyiza ni ukutishakira abanzi. Binyuze mu gukurikiza iyo nama, nari natakaje amaraso menshi kandi nari nakomeretse cyane, ku buryo gukira kwanjye cyari ikintu cyo gushidikanywaho. Nubwo najyaga kuzanzamuka, batekerezaga ko nshobora kubaho igihe kigufi. Nari narananutse sa n'unsigara ari igikanka gusa. Icyo gihe natangiye gusenga Imana ngo integurire gupfa. Igihe inshuti z'abakristo zabaga zansuye, zabazaga mama niba yarigeze anganiriza ku byerekeye gupfa. Ibi nabyumvaga inshuro nyinshi, maze bikarushaho gukangura ubwenge bwanjye. Nifuje kuba umukristo kandi nasengaga nshyizeho umwete kugira ngo mbabarirwe ibyaha byanjye. Ibyo byanzaniye kwiyumvamo amahoro yo mu mutima, kandi numva nkunze umuntu wese, nkumva nifuriza buri wese kubabarirwa ibyaha bye kandi agakunda Yesu nkuko numvaga mukunze. Nyuma naje gutora agatege. Ubwo nari ntangiye gushobora gukina n'abana b'urungano, byabaye ngombwa ko niga isomo risharira ry'uko buri wese muri twe afatwa na bagenzi be hakurikijwe uko agaragara inyuma. Igihe nahuraga n'akaga, data ntiyari ahari, ntiyari mu rugo, yari muri leta ya Georgia. Igihe yari agarutse mu rugo, yahobeye musaza wanjye n'abavandimwe banjye b'abakobwa, hanyuma bazahondi. Numvaga mfite ipfunwe, subira inyuma, maze mama ntunga agatoki. Nyamara na data umbyara ntiyabashije kumenya, byaramugoye kumva ko ndi umukobwa we Ellen, uwo yari yasize ari muzima kandi ari umwana wishimye mu mezi make yari ashize. Ibi byashenguye umutima wanjye, ariko ngerageza kugaragara nk'uwishimye nubwo umutima wanjye wasaga n'uwenda gusandara. Inshuro nyinshi muri iyo minsi y'ubuto bwanjye niyumvagamo umubabaro ukomeye bitewe n'ako kaga, uko niyumvaga kwari gukomeye mu buryo budasanzwe kandi kwanteraga umubabaro mwinshi. Kenshi ubwo numvaga nkomeretse mu mutima, nkumva nshengurwa kandi ndi impeza amajyo, nashakaga ahantu hiherereye jyenyine, ngatekereza ku bigeragezo nagombaga kujya mpura nabyo buri munsi. Ariko sinabashije guhozwa ayo marira, sinashoboraga kurira nk'uko umuvandimwe wanjye w'impanga yajyaga arira andirira, nubwo umutima wanjye wari uremerewe kandi undya nk'aho wenda guturika. Mbega ukuntu inshuti zanjye zo mu bwana zambereye abantu bahinduka, abantu bakururwa no mu maso heza n'imyambaro ikeye. Ariko reka ibyo byose bikurweho, urebe ngo ubushuti bworoshye burakonja cyangwa bukavaho. Ariko ubwo nahindukiraga nkareba mu maso h'umukiza wanjye yarampumurije, nashatse Uwiteka cyane mu gihe cy'amakuba yanjye, maze mbona gukomezwa. Numvise mpamirijwe ko nanjye Yesu ankunda. Namaze imyaka ibiri ntabasha guhumekera mu zuru ryanjye, kandi nabashaga kujya ku ishuri inshuro nke. Byasaga n'ibidashoboka ko niga kandi ngo mfate ibyo nigishijwe. Umukobwa wari waranteye ibuye niwe mwarimu wacu, yagize umuyobozi w'abanyeshuri twiganaga, kandi mu nshingano yari afite harimo no kumfasha kwandika ndetse n'andi masomo. Buri gihe yasaga naho yicuza kuba yarakomerekeje umutima wanjye bikomeye. Nubwo nigengeseraga cyane nkirinda kubimwibutsa, yangiriraga impuhwe kandi akanyihanganira, ndetse yasaga n'ufite agahinda kandi akabitekerezaho cyane igihe yabonaga ndi gukora bingoye cyane kugira ngo mbe nakwandika. Ikiganza cyanjye cyahindaga umushyitsi ku buryo nandikaga gahoro cyane, kandi nashoboraga gufata impapuro nkeya mu kiganza cyanjye cyabaga kidafite imbaraga. Iyo nihatiraga kwiga, inyuguti nandikaga ku rupapuro zarafatanaga, icyuya kikandenga mu maso, gutentebuka no kuzungera bikamfata. Nari mfite inkorora mbi, ndetse umubiri wanjye wose wasaga n'uwamugaye. Abarimu banjye bangiriye inama yo kureka ishuri no kudakomeza amasomo yanjye. Yari intambara ikomeye kurusha izindi zose kuri jye gufata icyemezo cyo kureka kwiga
maze ngatakaza burundu icyizere cyo kuziga. Hashize imyaka itatu nongeye kugerageza kwiga, ariko igihe nageragezaga gusubukura amasomo yanjye, ubuzima bwanjye bwahise buzahara byihuse, maze bigaragara ko nindamuka ngumye mu ishuri shobora kubura ubuzima bwanjye. Kuva ubwo sinigeze nsubira ku ishuri nyuma yo kugira imyaka 12 y'ubukuru. Rimwe na rimwe nivovoteraga Imana iyo natekerezaga ku gutakaza ibyiringiro byanjye byo kwiga, ndetse nkatekereza kwatekerezaga ko nari kuzaba umuntu ufite ubumuga mu buzima bwanjye bwose. Sinashoboraga kwiyakira. Iyo nza kuba narabwiye mama ibyari mu mutima wanjye, yashoboraga kuba yaranyigishije akampumuriza ndetse akankomeza. Nyamara umubabaro wanjye narawuhishaga kuri icyizere cyo kuzanezerwa mu isi cyari cyarayoyotse, kandi kuri ijuru ryasaga n'irikinzwe. Mama yakundaga indabo cyane kandi yanezezwaga no kuzihinga, bityo agatuma mu rugo rwe hanezerwa. Nyamara ubusitani bwacu ntibwari bwarigeze bunezeza cyane. Muri ubwo busitani harimo ururabyo rw'ibara ry'iroza rwitwa iroza rya Sharon. Nibuka ko narwegereye maze ngakora ku mwumba w'ururabyo mu buryo bwubashywe, zasaga n'izifite kwera mu maso yanjye. Umutima wanjye wari usenderewemo n'impuhwe n'urukundo numvaga nkunze ibyo biremwa. Naratekereje nti, mbese niba Imana ikunda kandi kita ku burabyo yatatse ubwiza, mbese ntizarushaho kwita no kurinda abana bayo yaremye mu ishusho yayo? Nasubiyemo mu ijambo ryoroheje nti, ndi umwana w'Imana, kwitabwaho nayo kuje urukundo kurangose. Ubuzima bwanjye bwatangiye kugaragarira mu mucyo utandukanye n'uwa mbere. Umubabaro wanjye wari warijimishije imibereho yanjye yo mu bwana wasaga n'uwampindukiye mu imbabazi, kugira ngo ngubwe neza, kugira ngo nkure ibitekerezo byanjye mu isi n'ibinezeza byayo bitanyura, maze nkwerekeze ku bishimishije kandi bihoraho byo mu ijuru. Ni Ellen Goldwhite mu buhamya bwe buteye ubwoba. Kenshi yagiye yibona nk'umuntu wifuza gupfa. Yahamije ko kenshi inshuti z'umuntu zigaragara nk'izigukunda uri mu bihe byiza. Byamubayeho ubwo isura ye yari imaze guhindana, inshuti ze nyinshi zamuvuyeho nk'uko na Yobu zamuvuyeho. Ntukiringire umwana w'umuntu utabonerwamo agakiza, ujye wiringira Yesu mu bibazo byawe. Dusoreje aha ubuhamya bwa Ellen Goldwhite, Ellen G. White. Wakoze kubana natwe mu buzima bw'uyu muprotestanti wagize uruhare rukomeye mu itangira ry'abadivantiste w'umunsi wa karindwi. Kuva ryatangira kugeza uyu munsi wari kumwe na Jacques Lamec. Gira amahoro.